Imana iha Aburahamu umugisha ukomeye. Ibyo bisanga mu isezerano rya kera mu gitabo cya mbere cyanditswe na Mose cyiswe Itangiriro, ku gice cyawo cya 20. Maze marayika w'Uwiteka arongera amagara Aburahamu ari mu ijuru, aramubwira ati: ndirahiye ni ko Uwiteka avuga, ubwo ugenjeje utyo ntunyime umwana wawe w'ikinege, yuko no kuguha umugisha nzaguha umugisha, no kugwiza nzagwiza urubyaro rwawe ruhwane n'inyenyeri zo mu ijuru, kandi ruhwane n'umusenyi wo mu kibaya cy'inyanja, kandi ruzahinduka amarembo y'ababisha barwo, kandi mu rubyaro rwawe nimo amahanga yose yo mu isi azaherwa umugisha kuko wanyumviye. Aburahamu asubiraho abagaragu be bari, barahaguruka bajyana i Berisheba, agezeyo arahatura. Hanyuma y'ibyo babwira Aburahamu bati: na Miruka yabyaranye na mwene so Nahori abana, imfura ye ni Usi, hakurikiraho Buzi, murumuna we ni Kemueli se wa Aramu, na Kesedi na Hazona na Pirudashi na Yadirafu na Betueli. Betueli yabyaye Rebeka. Abo uko ari umunani Miruka yababyaranye na Nahori mwene se wa Aburahamu. Inchorekeye yitwa Garewuma, nayo yabyaye Teba na Gahamu na Tahashi na Maka.